Gaju, none se ko uhinduka ikiragi, chéri? Ngo chéri, gashirira amenyo gakubitwe n'inkuba. Chéri se waramutwaye, wanjiji? Injiji ni mushinya mukuru wawe wa maheru, wowe se waramukora? Gaheruka wiga gardienne wa maheru, nayo mfitiye ntitwayaheraho. Ariko se ubundi Gaju, ko mbona wigize ibubu, wanyiranuye njye n'uyu musega cyangwa mumena ijisho? Umusega ni sesonga wasiramuye sirasohoye igihe yagendanaga agapipi kadateye ipasi. Kurwana intambara nziza. Mva nkubwire Gaju. Asike. Asike si biki, urwana intambara unanyishyura. Njyewe urabizi ko twari inshuti kuva na kera, none reba kugira ngo mve mu rugo nekereje ngo ngengeye kuza nkwishyuze n'agakoma nkagenda nkanywa, urumva, ariko nkakugeraho. Yewe, ndashaka ko umpa amafaranga yanjye. Ibintu byose nta kintu nakwimagura bizi, none nkugurije amafaranga yanjye uranyambuye. Ubumva nta soni mfite? Erega uri no gukata ibirayi ugiye guteka agafiriti, waranyambuye. Ariko Migo, rwose reka nkubwire twumvikane. Nk'ubu ngubu iyo uje unkanga, habe no gusuhuza umuntu ngo mwaramutse, warangiza ukaza wishyuza amafaranga untera umwaku mu gitondo, kuko wazajya wihangana ukanakizwa ko. Njye ntabwo ujya nsuhuza umuntu w'umwambuzi, kuko iyo umusuhuje niwe ugutera umwaku. Wowe uravuga ngo uteye umwaku mu gitondo, ahubwo wowe wanyambuye, ni wowe wanteye umwaku. Uzi ko mperuka gukora ku giceri 2017? Umwaka wawutewe na biriya bikobwa mwirirwa mukundana, nkureho induru, urumva? Amafaranga se undi wayamereye he? Biriya bikobwa nyine ni amabura kindi. Nawe urabizi ko kera nagukundaga, urangije unyihenuraho, wari umaze kwigira n'iki n'iki, unyambura n'uduceri nari narakugurije. Ibyo biko mubitoraguye he? Bitoraguye mbese? Umugore wanjye araha adateka. Ese ubundi igikomoka kukinywera hano iwanjye, cyangwa wari bwicare iwawe ukaba ariho ukinywera? Na ndanakihamena ahubwo. Mbese uranyambura, uzi ko wandarana kangahe? Noneho uyu munsi ko biri busubirwemo. Yaba umugore wawe utamuca imbere nako inyuma. Umva ye, umva umujaja. Ubu nibyo wagenda ukabimubwira? Ntabimubwira se? Nkubwize ukuri Gaju, ibyo bintu ushobora kugenda ubirogotwa nkahita nkwica izina ry'Imana. N'ibintu byo gukura bya kera ubu byararangiye, byahita biseswa rwose, nkahita nkwica. Ariko mukangisha kwica, wagira ngo mwabigize umushinga. Unyica se ubwo wumva wanyicisha iki? Ngo nakwicisha iki njyewe Gaju? Ariko abantu noneho musigaye mwaranabyibagiwe. Uzi ko nicyo cyuma ufite nacyo ubwacyo cyakwica? Migo, ndakwiyamye. Niba ushaka ko mbwira umugore wawe amakosa yawe wakoze kuva ABCD, uraza kuba umbona. Hehe, umva Gaju, noneho rero nawe madamu, ibyo ngibyo uba utangiye kuzanamo rero by'amabanga ya kera, icyo gihe nawe rero rwose rero nahubwo jyewe reka njye kubika iki gikombe, ndaza kugaruka. Ariko ibyo bintu byo kuvangura bibwira madamu, uzi ko warusenya neza neza nkasigara iheru heru. Shaka ngende nyine, ubwo nta kundi, nunanyatsa nzihangana. Cyakora Mana, icyaha ni kibi kabisa. Buriya ndavuga ko ngiye kubwira umugore we ko ari ikiraya, ntabwo yari bumve iruhande. Urabekera ubusa, ntayo nzaguha. Uravuze ngo nayo uzampa? Reka nze sha ubinyibwirire face kwa face. Uravuze ngo ntabwo uzampereza amafaranga? Reba yagiye guteka n'agafiriti mu gihe ngenda aheruka n'umushogoro. Ariko se wowe urumviriza, wowe ukagira Imana we, ni wowe mvuze? Numviriza se? Reba igihe amafaranga yawe yamaranye. Ahubwo uzi igihe nagushakiye wowe? Uyu munsi urayampereza uko biri bwagende kose. Ariko wagira ngo mwarwaye no mu mutwe. Ntera umwaku. Njye ndi kugutera umwako Gaju, nahita nkunyuzamo inki, uri kumva? Zinyuze amasenyera niba wumva ufite imbaraga. Zikunyuzemo, ariko uzi ko ushobora kunyunisha utanga? Umva, nagucanga nkagucangacanga nkagucangura, uri kumva Gaju? Turi kwicara nkubwire. Ibintu byo kurwana se nibyo bikemura ikibazo? Icara hano ubundi tuganire neza. Wumva se, nkunda iyo unerekeye amaso. Ahubwo niba kwishyura byanze, mpita akantu kahangaha. Musige, musige, mureke ibintu by'uburaya mwankozi z'ibibi. Murabikora n'ibirayi biri kubareba. Qu'est-ce que c'est quelque part? Bimeze bite kutari kumpereza ibyanjye, ko mbona wimereye gutyo bwira mupangu? Sasa mbwira, ugiye guteka ibintu by'ibifiriti bwira mupangu, bimeze bite ubundi? Ko mbona nari kubyumva neza, ugomba kunyishyura, bitaba ibyo ngibyo tugaserera, nuko bimeze. Noneho ibyo by'uburaya mwebwe mugeze aho ngaho, mugarukire aho ngaho. Gaju, none se ko uhinduka ikiragi, chéri? Ngo chéri, gashirira amenyo gakubitwe n'inkuba. Chéri se waramutwaye, wanjiji? Injiji ni mushinya mukuru wawe wa maheru, wowe se waramukora? Gaheruka wiga gardienne wa maheru. Nayo mfitiye ntitwayaheraho. Ariko se ubundi Gaju, ko mbona wigize ibubu, wanyiranuye njye n'uyu musega cyangwa mumena ijisho? Umusega ni sesonga wasiramuye sirasohoye igihe yagendanaga agapipi kadateye ipasi. Mama, n'agapipi gateye ipasi, njye ntabwo nanyayakuburiye. Kanyara umuceri, kanyara isosi, kanyara amakaroni, wangije uravuga ngo kanyara ishaka gatera ipasi. Icyo muzi ni ukwambura. Ariko nawe reka nkubaze. Ngize Imana mbonye umutipe wanyambuye, mbonye umutipe wanyambuye. None umwana yanjye we, baba we, navugaga ibyagaje. Umva mubwire wowe, noneho utaranyishyura amafaranga yanjye, turigaragura, turigaranzura. Izina ry'Imana, ninakwica mu munzani do, ngenda kwica. Ehe, kandi kubwira papa injangwe n'imbeba. Imbeba niwe wangurube wa nyamafu. Urumva ngo karavuga. Nawe urabizi neza ko nyoko yanyambuye, warangiza ugakwirwa n'urwo runwa ngo syo icyo se arahari. Umva nawe nkubwire, wa kintu, uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? None se uje kunyishyuriza mu rugo rwa Gaju? Waretse nkaza kugucangamo icyuma n'icyana, tubihuriza hahandi. Ntiwumva se? Ahubwo iyo uvuze iby'icyuma n'icyana mpita nkumva gatanu ku kandi. Ahubwo nanjye kandi nicare mu bandi, noneho tuganire ibyo mwari muri kuganira. Ntabwo umuntu umbangamira akaza kuntandukanya n'umukunzi. Niba nirobeye ifi, mba agomba kuyinyinira njyenyine, kuko nta muntu uba wamfashije kuyiroba. Ese na bene wanyu wamusenzura urugo uri muri guteramo induru muraruzi? Akose sha, usiko abantu b'iki gihe bahindutse, uraza kwirirwa utera induru iwanjye. Oya rwose, nari nzi ko yari umugore w'ibana, ariko hagati n'aho ngaho adufitiye n'ibiceri, nibyo nari nje kureba. Niko Gaju, nje kukuzana nari ngukunze. Rero ibyo ngibyo kunzanira abahungu bakirwa batesha umutwe imbere yanjye y'inzu yanjye, ahubwo mwarasaze sha. Sasa rero nyakubahwa patro, widuhindura abasazi, widuhindura zezenge ngo udufate nk'aho ibyo turi gukora twibeshye, sibyo? Niba yaratubwiye ko yibana. Yibana, yibana ibiki? Yibana ibiki? Nyamara Gaju wanjye nako. Wawe, uyu ni umugore nakoye, ibyo mujye mubimenya. Ariko adufitiye n'ibiceri bose. Ayanjye amafaranga bafite n'agenda ate? Adufitiye, urabyibagiwe? Niko Gaju, aba bagabo Ko bayafiteyo, arayafite. Ceceka, ceceka. Njye aka kanya mfite mwese kubafata nkabashyira ku kaboko kamwe nkabazingazinga. Urumva hari fose nacukuye nanabatamo, mwe muraza ku mugore wanjye nta n'isoni. Nyine njyewe urumva yari yambwiye ngo ibiceri ngafitiye ngo turabikoramo urukundo. Ariko urukundo, Gaju, Gaju, uzi n'ikindi? N'ubundi nakuzanye birumvikana aba basore bakunze, sibyo? Ubwo genda, birumvikana ntabwo ukinkunda. Genda, ibintu byose utabahaye mbere ubibahe. Icyo umwe agusaba ukimuha, yaba amafaranga, yaba ari urwo rukundo, ubahe. Wumva se ahubwo rwose ibyo nashaka bumvikane. Gaju, umukire ni ingo yawe. Uzi n'ikindi? Nta ifiriti yanjye ihari.